Amahoro kuri mwe mwese abakurikira Rugigana Kiyonga Official. Uyu ni wa mwanya mwiza mbagezaho imyandiko myiza inogeye amatwi mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Umwandiko ukurikira ngiye kubagezaho witwa Inzoka n'Uruyongoyongo. Kera habayeho inzoka n'uruyongoyongo maze biracudika ndetse bigeza n'aho kunywana. Uruyongoyongo rubwira inzoka ruti: "Mbere yo kunywana ndabanza nasame undebe mu nda, nurangiza nanjye ndore mu yawe." Kazakaga abahungu. Inzoka iti: "Ese ibyo urabishakira iki nshuti twabanye?" Ruyongoyongo ruti: "Ndagira ngo ndebe ko hatarimo akangononwa." Kangononwa. Inzoka iti: "Ibyo nabyo ngaho nasamuroremo uko ushaka." Uruyongoyongo ruroramo, rurashishoza rugeza mu murizo. Inzoka iraruhindukirana irarubaza iti: "Ese hari ako ubonye?" Ruyongoyongo ruti: "Rwose ubanza karimo, mbonye hacuze umwijima." Inzoka niko kurusubiza iti: "Nushaka ushyire agahinda, ntabwo ari akangononwa ubonye, ahubwo ni ukugira inda ndende." Uruyongoyongo ruriyumvira, hashize akanya ruti: "Ngaho dupfe kunywana, ariko sindagushira amakenga." Nuko bihera ko biranywana, bibana mu mudendezo, bigatumirana, bigasangira amayoga. Uruyongoyongo rwituriraga mu misozi miremire, naho inzoka ikibera mu kibaya cy'ishyamba ry'ingati. Ngo hace imyaka, ishyamba ryo kwa Nzoka bararitwika ryose rishya ururimbi. Inzoka itumaho inzoka ihutaho ituma ku ruyongoyongo ikitaraganya iti: "Gira bwangu, hurura ay'uruniga usume ay'ururumanza, uhuta ay'imbogo, ugenda ay'inyaga, uze unteturure, ndacikirijwe." Uruyongoyongo rukibyumva ntirwatindiganya, rusya rutanzitse rwiruka amakubaruhu, rutabara umunywanyi warwo. Ngo rugere ku kibaya, rusanga ibyo rwabwiwe ari impamo. Rubwira inzoka, yizinguriza ku ijosi ryarwo bwangu, ruhera ko rurayigurukana, rurenura mu bicu. Kera kabaye rurananirwa, ruratentebuka, rubwira inzoka ruti: "Ngiye kugushyira hasi nduhuke nibura akanya gato, ibikurikira." Inzoka iti: "Ibyo wirota ubikinisha, dore inyuma yacu inkongi ni yose, yabaye inkorashyano. Ni akanya gato ngashya wese ngakongoka, ahubwo ngera umurego dukundure." Nuko uruyongoyongo ruriyandayanda, nyamara y'ubusa, rugeza aho rugusha ubuconsho. Ngo rujye kwarara kugwa hasi, inzoka iti: "Nugwa hasi nanone ntacyo uri bibe ukimariye, ihangane dore ibintu byakomeye." Uruyongoyongo ngo rukora ibyo iyo bwabaga, ariko intege ziranga zirabura, rwihonda hasi ntirwasamba. Inzoka irarureba iti: "Genda shahu, nubwo upfuye bwose, ariko upfuye unyumvishije ikinyenga cyo mu kirere." Nguko uko ka kangononwa uruyongoyongo rwavugaga mbere yo kunywana kagaragaye. Nyuma y'ibyo, bene Ruyongoyongo basera i Gahanga, bahiga ya nzoka n'urubyaro rwayo. Bahiga inzoka n'urubyaro rwayo. Nuko iyo niyo soko y'inzika yabyaye inzigo n'uruyongoyongo n'urubyaro rw'inzoka. Guca ku nda n'indyarya ni ugusigira abana impyisi ugasinzira. Mugire amahoro. Muraho neza abateze amatwi Rugigana Kiyonga Official. Mugire amahoro. Nk'uko bisanzwe, ngiye kubagezaho umugani wa Cacana, umugabo wigereje urupfu. Reka ntangire mwiyumvire. Cacana yari mu kuza, yari mu koza. Yaje ntinyishi kwa Bacondo, arabahamagara, arababwira ati: "Yemwe bene urugo, ntimushaka kubaga nkabatiza intorezo n'umuhoro mukampa ikibaro?" Baramukubita aragenda. N'i Gatovu kwa Rukangamiheto rwa Rwogera ati: "Yemwe bene urugo, ntimushaka kubaga nkabatiza intorezo n'umuhoro mukampa ikibaro?" Baramukubita aragenda. Yambuka Akanyaru ajya kwa Cakara ati: "Yemwe bene urugo, ntimushaka kubaga nkabatiza intorezo n'umuhoro mukampa ikibaro?" Bati: "Inkoni ntuyizira." Arashogoshera n'i Bugesera ku rwobo rwa Bayanga, ahasanga urupfu ruragiye inka zarwo. Ati: "Yemwe nyir'inka, ntushaka kubaga nkagutiza intorezo n'umuhoro ukampa ikibaro?" Urupfu ruti: "Ndabishaka." Cacana ararubwira ati: "Nguriza inka yo kubaga." Urupfu ruti: "Ngiyo, ndayikugurisha." Cacana atwara inka y'urupfu Igitisi na Nyamagana. Igihe agiye kuyikubita intorezo, ahusha mu cyico, aboneza mu kuguru. Ahamagara umwana we ati: "Ngwino hano umfashe." Umwana araza. Cacana agiye gukubita intorezo, ayirimiza umwana mu ijosi, ku ijosi, aramuhirika. Inka nayo irapfa. Inka yari kabutindi, yari injyana muntu. Inyama Cacana n'umugore we baziryaho. Urupfu rubwira Cacana ruti: "Nyishyura inka yanjye wa mugabo we." Icyo gihe inkono ikaba irahiye. Cacana yikubita ku mutwe ati: "Henga nzagusigire urupfu." Aramanuka no mu misizi ya Musumba aratura. Arakaraba ngo arye. Urupfu ruramubwira ruti: "Ujya kurya akangi arabanza akanyishyura." Umuhungu muzima arahaguruka, arikorera, afumyamo. Ageze Igitwiko na Rukambura, arakaraba ngo arye. Urupfu ruti: "Bu." Cacana ati: "Pyo." Agutahira Irunda na Gihara, aracumbika. Ibyo kurya arabishyushya, arangije arakaraba ngo arye. Urupfu ruba rurahashinze ruti: "Nyishyura." Cacana arataraguriza, amanuka Gihara, yambuka uruzi, araterera Bugaragara. Ageze mu mpinga aratura, arakaraba ngo arye. Urupfu ruti: "Naharaye, banza unyishyure." Cacana amanuka Bugaragara, aterera Shyorongi, yikubita mu iteme mu Gitabage cya Mbogo na Nyabuko, aterera Kirungu. Ageze mu mpinga ya Remera aratura, arakaraba ngo arye. Urupfu ruti: "Ujya kurya akange arabanza akanyishyura." Cacana abwira urupfu ati: "Reka ngusigikire ari cyuma." Amanuka Nyundo, yikubita mu Muyanza, azamuka Zoko. Ageze mu mpinga ya Zoko aratura, arakaraba ngo arye. Urupfu ruti: "Ujya kurya akange arabanza akanyishyura." Komeza turuhanye. Cacana ati: "Ndacogoye." Aterurana n'urupfu, akirana narwo. Urupfu ruramuterura, rumucinya hasi. Cacana nawe araruterura no hasi ngo pi, maze rurakotana, rubura gica. Imana irahagoboka, izana inka ebyiri, iziha Cacana. Cacana zishyura urupfu, barakiranuka. Urupfu rubwira Cacana ruti: "Enda noneho nkugabirize inka." Cacana arazakira. Urupfu ruti: "Mpa inka zanjye." Cacana ahungana na za nka, ariko yiruka y'ubusa. Urupfu rumufata mpiri, rumugwa gitumo, ruramwica. Ni koko rero ngo akaryamyenda gashima kishyuye. Uyu mugabo nawe rwose yari inkozi y'ibibi, kwigereza urupfu. Ngaho mugire amahoro, kandi murakoze gukora subscribe kuri Rugigana Kiyonga Official. Muraho neza abateze amatwi Rugigana Kiyonga Official. Uyu munsi rero ngiye kubagezaho umwandiko witwa Isake na Sakabaka. Nk'uko mu bihe byabayeho twajyaga tubyiga mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza, ni umwandiko wari mu nteganyanyigisho y'amashuri abanza. Uyu mwandiko ukaba waragaragaraga mu gitabo cyo mu mwaka wa mbere. Isake yagiye guhaha, ivuyeyo ihura na Sakabaka. Isake ikubise Sakabaka amaso iratura, maze ukuguru iraguhina. Sakabaka ibaza isake iti: "Uhahiye he? Barahaha bate?" Isake irasubiza iti: "Duhahiye i Bugoyi, ariko birakomeye, irebere nawe. Baraguca ukuguru maze baguha amahaho, ihute rero." Sakabaka ifata akayira, abana bayo barayiherekeza. Igezeyo irasuhuza, barayikiriza. Ibaza uko bahaha vuba na vuba. Batarayisubiza iti: "Nimuduce amaguru maze muduhahire." Bati: "Yoo!" Sakabaka bayica ukuguru. Ihagaze birayinanira, irahenuka. Ihera aho abana bayo, irahenuka, ihera aho. Abana bayo bati: "Nibite se dawe?" Sakabaka iti: "Nimutahe, ariko kuva ubu muziture abana ba Rusake, muziture abana ba Rusake." Abana ba Sakabaka bataha barakaye, bakomeza kuzira abana ba Rusake. Nuko Rusake yagiriye nabi Sakabaka. Tureke kugira nabi kuko ari bibi. Abana ba Sakabaka bataha barakaye, bakomeza kuzira abana ba Rusake kuko Rusake yagiriye nabi Sakabaka. Aka kantu abana mwumva uyu mwandiko mukazirikane: tureke kugira nabi kuko ari bibi. Murakoze.